Nshuti bene data, ndagushimiye wowe ukomeje gutega amatwi ibi byigisho turi kwiga by'iki gihembwe, intambara ikomeye. Insanganyamatsiko y'iki cyumweru rero turi kwiga kuri uyu munsi wa none iravuga ngo kwizera imyuka mibi kwashizwe ahagaragara. Kwizera imyuka mibi kwashizwe ahagaragara. Icyigisho cy'uyu munsi cyangwa se ingingo y'uyu munsi ifite umutwe uvuga ngo akaga gaterwa no kwizera imyuka y'abapfuye. Kuri izi tariki 2 Kamena rero niyo magambo tugiye kwigira hamwe. Ariko mbere yuko tujya mbere muri iki cyigisho tubanze dusenge Imana. Turagushimiye, turaguhimbaje Uwiteka Mana ishobora byose. Tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye kujye kutuyobora muri iki cyigisho. Reka Mwuka wawe rero akomeze abane natwe, nibyo tugusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Akaga gaterwa no kwizera imyuka mibi. Igitekerezo kivuga ko urupfu ari irembo rigana ku ntambwe nshya y'ubuzima gishingiye ku gitekerezo cyo kudapfa k'ubugingo. Iki gitekerezo cya gipagani cyinjiye mu itorero kera ubwo ryavaga mu rufatiro rwa Bibiliya mu kugerageza kumvikanisha imyizerere yaryo muri Roma. Inyigisho ivuga ko ubugingo budapfa ni imwe mu nyigisho z'ibinyoma Roma yatiye mu idini rya gipagani maze izinjiza mu idini rya Gikristo. Inyigisho zigaragaza ko ubugingo budapfa cyangwa se kudapfa kw'ubugingo ni inyigisho z'ibinyoma Roma yakuye mu bupagani bwa kera maze izana mu itorero cyangwa se mu idini rya Gikristo. Ubu rero kudapfa kw'ubugingo ni inyigisho zikomeye cyane z'ibinyoma z'akaga zateye muri iki gihe cya none. No muri iki gihe cya none abantu benshi bizera ko ubugingo budapfa. Matayo igice cya 10 umurongo wa 28 haranditse ngo kandi ntimuzatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinye ushobora kurimbura ubugingo n'umubiri muri Gehinomu. Uyu murongo wonyine wari ukwiye kutubwira iki cyerekeranye n'icyo abantu bita kudapfa k'ubugingo. Nyamara Imana yabujije ubwoko bwayo kugira uruhare mu gukorana n'imyuka mibi y'ubwoko bwose. Ntago bagombaga kwihanganira ushikisha cyangwa se umushyitsi. Aba bantu bagombaga kwicisha guterwa amabuye. Iki gihano gisa n'igikakaye ariko cyari kigamije kurinda Isirayeli kuramya ibigirwamana. Abisirayeli iyo habaga harimo abapfumu bari bategetswe kubicisha amabuye. Abantu baraguraga abashyitsi cyangwa se ushikisha wese iyo yabonekaga mu Bisirayeli bari bategetswe kumwicisha amabuye. Ikijyano rero cyo kwicisha umuntu amabuye cyari igihano gikakaye cyane, ariko bwari uburyo Imana yakoreshaga kugira ngo irinde Isirayeli kuramya ibigirwamana. Rero ubwoko bwa Isirayeli ntabwo bwagombaga kuramya ibigirwamana. Ubupfumu ni umurimo wa dayimoni kandi butuma abantu baramya mu buryo bw'ikinyoma kandi bukagerageza kwigana isano iri hagati yabo n'Imana, ariko ntabwo bushobora guhaza ibyifuzo by'umutima. Kwizera imyuka y'abapfuye biri ku ipfundo ry'umugambi wa Satani kandi wo kwigarurira isi. Ubu rero tukwiye kumenya yuko ubupfumu ari umurimo w'abadayimoni cyane mu buryo bukomeye kandi bugatuma abantu baramya mu buryo bw'ikinyoma. Abantu bakizera imyuka y'abadayimoni kandi imyuka y'abadayimoni ikagerageza kwisanisha na Kristo, ariko binyuze mu buntu bwa Yesu n'imbaraga ze yabatuye imbata azikura mu munyururu w'ikibi wari uziboshye. Bene data, kwizera Yesu kandi binyuze mu buntu bwe yabatuye imbata azikura mu munyururu w'ikibi wari uziboshye. Reka dusome umubwiriza igice cya 9 umurongo wa 5, dusome no muri Yobu igice cya 7 umurongo wa 7 kugeza wa 9, dusome muri Yesaya igice cya 8 umurongo wa 19, dusome n'uwa 20. Niki aya masomo twigisha cyerekeye n'urupfu no kuvugana n'abapfuye? Mbese uwapfuye ashobora kuvugana natwe tukiri bazima? Reka twumve icyo Bibiliya ibitubwiraho. Yobu umubwiriza igice cya 9 umurongo waho wa 5 haranditse ngo, reka duhere ku mubwiriza
igice cyaho cya 9 dusome umurongo wa 5. Haranditse ngo abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bazi kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa. Ngo abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bakizi kandi nta ngororano bakizeye kuko batakibukwa. Iyo umuntu yapfuye ibyo biba birangiye, nta mugambi aba agifite ku isi, yewe nta nubwo aba akibukwa. Ubwo rero uwo muntu umeze utyo ntago yabasha kuvugana n'abantu, ntago yabasha kuvugana n'abazima. Yobu rero igice cya 7 dusome umurongo waho wa 7 tugeze ku wa 9, twumva ko hatubwira. Haratubwira ngo nyamuneka ibuka ko ubugingo bwanjye ari umuyaga gusa, ijisho ryanjye ntirizongera kubona ibyiza ukundi, ijisho ry'undeba ntirizongera kumbona. Amaso yawe azaba andiho ariko sinzaba nkiriho. Umurongo wa 9, uko igicu cyeyuka kigahera, niko numanuka ajya ikuzimu atasubira kuzamuka ukundi. Wamanutse akajya ikuzimu ntashobora kuzamuka ngo ukundi. Bishatse kutubwira yuko uwapfuye ibyo biba birangiye. Iyo umuntu apfuye n'ahandi bamujyana uretse ikuzimu. Ikuzimu tuvuga ni igihe baguhambye bagushyinguye bakagushyira mu butaka, uba wagiye ikuzimu. Icyo gihe ntabwo wongera kugaruka, imigambi yawe ku isi iba irangiye, yewe no kwibukwa ntuba ukibukwa. Ibyawe byose biba birangiye, nta ngororano uba ugiteze ku isi. Yesaya igice cya 8 dusome umurongo wawo wa 19, dusome n'umurongo wa 20. Yesaya igice cyaho cya 8 dusome umurongo wa 19, yewe dusome n'umurongo wa 20. Haranditse ngo umurongo wa 19 haranditse ngo kandi niba babwira ngo nimushake abashyitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera, mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza? Mbese iby'abazima byabazwa abapfuye? Yewe iby'abazima se byabazwa abapfuye? Hoya ntibishoboka. Nimusange amategeko y'Imana nibiyahamya, nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Bene data, tukwiye kuvuga ijambo ry'Imana tukavuga nibiyahamya, kuko nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Mu bwoko bwa Isirayeli habagamo iki kintu cyo kuragura. Abapfumu bari bahari, aba bantu baraguza bari bahari, ariko ijambo ry'Imana ritubwira kwitondera ijambo ryayo. Kandi tugiye gusanga amategeko y'Imana nibiyahamya ko natavuga ihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Ngo imyizerere ivuga imyizerere ivuga ko abapfuye bahita bajya mu ijuru bakimara gupfa. Ubu rero tukwiye kwitonda tukizera amategeko y'Imana, tukizera ukuri mu kwanditswe muri Bibiliya, tukizera ukuri kose nk'uko Imana yakuduhaye. Bene data, tukwiye gusobanukirwa n'uko abapfuye bamera, tukabimenyesha abandi. Tukwiye kumenya yuko iyo umuntu yapfuye ibyo biba birangiye, yewe nta migambi aba agifite ku isi, nta n'ingororano aba agiteze. Umuntu nk'uwo nguwo rero ntabwo bishoboka ko yagaruka akaganiriza abantu. Hoya, Bibiliya ntabwo bitwemereye rwose. Rero bene data, dushikame ku kuri twamenye, tujye muri Bibiliya, tugendere ku kuri kwa Bibiliya. Igishuko gikomeye cya Satani cyo gutuma abantu bizera imyuka mibi, imyuka y'abapfuye no kuruka umunsi wo ku cyumweru, ni igishuko gikomeye cyane kandi kidafite igihamya muri Bibiliya. Bene data, no gusenga cyane, Imana ikadufasha ikadushoboza nibyo tutarukwiye kwishoboza. Reka dusenge Imana dusoza iki cyigisho. Ufite ikibazo ajye abaza muri komanteri cyangwa se muri comment, ajya handitse comment yemezeho abaze ikibazo cye, maze ibibazo tuzajya dushaka uburyo bwo kubisubiza, kandi tuzajya tubisubiza mu buryo bunyuze buri muntu wese. Rero
icyo nabasabira kuri uyu munsi wa none ni uko tukwiye kuzirikana yuko imyuka y'abapfuye idashobora kuvugana n'abantu bazima. Reka dusenge Imana. Turagushimiye, turaguhimbaje Uwiteka wakomeje kubana natwe, udufashije kwiga iki cyigisho cy'uyu munsi. Turagusabye rero kugira ngo uduhe kwizera ijambo ryawe, uduhe kwizera ukuri kwa Bibiliya. Turagusabye rero ubwo Satani yazanye iki gishuko gikomeye cyo kwizera imyuka y'abapfuye, turagusabye kugira ngo twebwe uduhe kwizera Umwami Yesu Kristo, kuko niwe mucunguzi wacu, kandi ubwo azagaruka tuzishimire kuzabana nawe. Nibyo dusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.